Mwaramutse bwana Kawaya. Yego mwaramutse. Turi mu gitondo cyo kuri iki cyumweru ni ku itariki ya 12 Ugushyingo 2023. Ni mu gihe mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo amaze iminsi ari kubera imirwano ikomeye hagati ya M23 ndetse na FARDC. Kugeza muri iki gitondo amakuru mashya harajyanye n'imirwano nayaye. Kugeza muri iki gitondo amakuru mashya ajyanye n'imirwano nuko FARDC yahinduye imirwanire. Yego yabihinduye mu buhe buryo? Yabihinduye bitewe n'impamvu General Christian Kibuye mu ruzinduko yamaze no iminsi muri teritwari zose zigize Kivu y'Amajyaruguru, nuko ngo yabategetse kutarwana n'ubundi bavuye aho bari bitewe n'uko yababwiye ko bagomba gucukura indaki. Yego bivuze ko yabonye ko uburyo bw'imirwanire butari bukwiye ku ruhande rwa FARDC ategeka ko bagomba kuza indi style yo kurwana. Yego niko bimeze kuko byatewe n'uko impamvu bajyaga barwana bakarangira bikarangira n'ubundi mutwinyije muri mvetwa ubatsinze bajyaga barwana bava aho bari ndetse mvetwa igihe yabaga isa naho bakubiseho amabomba agiye atandukanye bagasa naho birukanka cyane, ariko ababwira ko bagomba gucukura indake bakarwana batava aho bari kugira ngo n'ubundi ubabo umwanzi baba bahanganye nawe bagabigeta birangira aho babonye ko nabo basa n'abafite ubunararibonye mu bijyanye n'imirwanire bitewe n'izo ndake baba bacukuye, bityo M23 nayo ubwayo bitewe n'igihunga ndetse n'igishika bikarangira n'ubundi ube mu kiri n'ubundi agiye yigaruriza, dore ko byakongeye kundi bigaragara ko M23 yo ubwayo ifite indake n'ubundi igenda irwaniramo, akaba ariyo mpamvu akunze kwenda batsinda ingabo za leta kumukije FARDC ndetse nabo bafatanyije ku rugamba n'ubundi bahanganyemo n'uwo mutwe bikarangira n'ubundi ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zitsindwe. Kiwewe rero yababwiye ko mu bice bigiye bitandukanye n'ubundi bikomeje kwenda biberamo imirwano, ndavuga teritwari ya Nyiragongo ndetse na teritwari ya Masisi, ko bagomba gucukura indake bamara gucukura indake n'ubundi badahangana n'umutwe w'inyeshyamba wa M23 igihe cyose baba bagabye ibitero n'ubundi kuri uwo mutwe. Yego bivuze ko kugeza ubu ngubu FARDC igiye kuragiga ibitero iri ahantu hamwe nta byo kwimuka bakarwana umuherezo mpaka batsinze M23. Niko bimeze kuko General Christian Kibuye ubwo yasuraga ibice bigiye bitandukanye, ndavuga ibirindiro byose byagiye biyoborwa n'ubundi na FARDC mu bice bigiye bitandukanye, ndavuga muri Kivu y'Amajyaruguru hose yagiye abategeka yuko bagomba gucukura indake zidasanzwe igihe n'ubundi bahanganye mu kunyeshyamba M23 bikarangira n'ubundi bawutsinze bitabagoye, kuko byakomeje kwenda bigaragara ko M23 yo ubwayo irwanira mu ndake igihe ibonye ingabo za leta ya Kongo kwishyaza zisa naho zitsinzwe urugamba zikavumbuka n'ubundi muri za ndake zisa naho zikomeje kwenda zibasatira bikarangira wumvise ngo M23 ngo yafasha agace runaka muri teritwari zigiye zitandukanye, ni ukuvuga ngo byaterwaga n'uko barwaniraga mu ndake bakarangira n'ubundi barashe ku ngabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bitewe n'uko zarwaniraga hejuru zitazi ibijya mbere, ni ukuvuga ngo urumva ko uruzinduko rwa Christian Kibuye ruraza kugira ibintu bihindura ku rugamba n'urugamba n'ubundi bari bahanganyemo n'umutwe w'inyeshyamba. Izo ndake zaba zatangiye gucukurwa? Izo ndake zatangiye gucukurwa. Yego ibice kuri ubu ngubu yategetse ko zishingwamo ni ibihe mu bimaze iminsi biri kuberamo imirwano? Urabona nko muri teritwari ya Nyiragongo muri za Kibumba ndetse na za Buhumba ndetse na za Kanyamahoro, ni ukuvuga ngo yabategetse gucukura indake kwa mama Oliva bitewe n'uko urabona ko uramutse urenze kwa mama Oliva n'ubundi butangiye gusa naho satira muri Kibumba. Mbese bivuze uti ni indake bakose bagenda banakora umuzenguruko bazenguruka umujyi wa Goma ku buryo impande zose zisa naho zifunze zerekeza i Goma? Yego babikoze n'ubundi basa n'abashaka kuzenguruka umujyi wa Goma kugira ngo kuko M23 n'ubundi yakomeje kugenda itangaza ivuga ko n'ubundi idashaka kuzengera mu mujyi wa Goma ahubwo izarwanira mu nkengero zawo kugira ngo iharanire kuba yarinda abaturage ibikorwa bijyanye n'intambara ndetse no kuba yabarinda n'ubundi ibikorwa bijyanye n'ihungabana ku baturage n'ubundi bahatuye kuri uriya mujyi. Yego kuko tuzi ko kenshi iyo barasisha indege habaho amakosa, nta mpungenge zihari ko indege ishobora kuzaza ikarasa kuri abo bazaba bari mu ndake kugira ngo na M23 kuko mu bihe bitandukanye byagiye bigaragara. Bo ni ukuvuga ngo amabwiriza General Christian Kibuye yababwiye ni ukuvuga ngo ibikorwa bijyanye no kuba bashatse umutwe w'inyeshyamba M23 bakoresheje indege zigiye zitandukanye ko bitagomba kubaho aho
Kawaya ndumva ku murongo wa telefoni ntamwumva neza aho yambira guti FRDC kurungu yahinduye uburyo bw'imirwanire. Reka nongere ngerageze muhamagare numve akomeza tubwire kubishyanye n'aya makuru. Gusa kugeza ubu ngubu biri gutangazwa ko nyuma yuko General Christian Chiwewe agira uruzinduko mu ntara Kivu y'Amajyaruguru hari bimwe mu bigiye guhinduka mu bishyanye n'imirwanire, ndetse bikanatangazwa ko leta ya Kinshasa yiyemeje kuba yakishyura ikiguzi cyari cyo cyose kugira inde mu 23, ariko kugeza magingo y'u 23 nayo ikavuga iti ntabwo tuzigera twihanganira uwari wese wabasha kutwimura akatuvana mu birindiro byacu. Kawaya uburi kunyumva ko connection numva ari ikibazo ngaho bikugenda bite bo sinzi banza biguterwa n'ahantu nsa naho narimerere ariko ubu ngo twakumvikana sinzi niba munyumva. Yego, ibibazo by'umuriro mu bice byaho ngaho byifashe bite ko numvishe ngo nubundi byongeye kuba ikibazo bo ibijyanye n'umuriro nubundi n'ikindi twareye nyiragongo nuko nubundi bigikomeje kuko byakoje kandi bigaragara ko ubwo ingabo za leta kumukisha FARDC zohererezaga amasasu mu buryo budasanzwe, ndavuga muri cya gice cya Kibumba hafi y'ikibaya ikibaye cya Kibumba ndetse na Zabuhumba boherejwe amabomba adasanzwe yoherezwa n'ingabo za leta kumukisha FARDC ikanyura n'ubundi yangije amapoto n'ubundi yoherezaga umujyi wa Goma ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Kugeza magingo aya rero n'ubundi umuriro ntabwo wari wagaruka bitewe n'ayo mabombe n'ubundi yoherejwe n'ingabo za leta kumukisha FARDC. Yego, twagarukaga kubirebana n'imirwanire ya FARDC, umbwire uti FARDC yafashe ingamba nshya zo kurwana itava aho iri. Kuri ubu ngubu murabona ibi bizatanga umusaruro ukurikije uko ubona imyiteguro iri kugenda? Bizatanga umusaruro bitewe n'uko niba Kirisani Kiwewe yabagiriye inama imeze ivuga ko bagomba gucukura indake, nuko n'ubundi yabonye imirwanire idasanzwe mu twinyeshamba mu bitu bitewe no kuba irwana n'ubundi idasa naho iva ahiri ikangira n'ubundi bigaragaye ko ingabo za leta kumukisha simamvu zidatsinda urugamba ko ari uko nayo ubwazo zitagira ahantu ziherera bitewe no kutagira indake n'ubundi bakagumye kuba bahanganamo n'uwo twinyeshamba mu bintu bahererejemo. Yego, Kawaya, dukomeje n'ubundi kubirebana n'uruzinduko rwa General Christian Chiwewe umugaba mukuru wa FARDC. Haba wenda hari itegeko ryatanzwe rigamije kurengera abasivili mu gihe cy'imirwano, kuko kenshi mu bintu bishinje FARDC ko ihungabanya ndetse ikanabangamira uburenganzira bw'ikiremwa muntu mu gihe cy'imirwano. Ngo iryo tegeko rirasa naho ryatanzwe rivuga ko n'ubundi umuturage wese cyangwa se umuntu witwaje intwaro uzagaragaraho ihohoterwa n'ubundi yakoreye umuturage cyangwa se n'undi wese mu nzego z'umutekano kagomba kuzahanwa. Ariko ibyo nkabyita mbese nk'amaresha mugeni yo kuba nabyita nk'udukangisha abantu bitewe n'uko byakomeje kugenda n'ubundi bibaho muri Kivu zigiye zitandukanye, ndavuga Kivu y'Amajyepfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru. Byakomeje kugenda bigaragara ko ihohoterwa n'ubundi byakomeje kugenda bikorerwa n'ubundi bamwe mu baturage n'ubundi ba Kivu zombi n'ubundi risa naho ryagiye rikomeza ndetse no ku nzego z'umutekano. Ni ukuvuga ngo ubundi rirategeye kubaza bamwe mu bakora ibyo bikorwa bitari byiza bazatangira kwenda babyubahiriza ari uko hari umwe wafatiwe ibihano bidasanzwe ndetse ngiye nkabyita nk'igihano cy'urupfu, uwakwica mugenzi we nawe akaba nawe yakwishwa bikagaragara nk'aho ndetse ryabaye itegeko rikomeye cyane n'ubundi ibyo bikorwa bikaba byahita bicika muri Kivu zombi, ndavuga Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo. Impamvu mvuga Kivu y'Amajyepfo naho nayigarutsemo ni uko muri Manyema hagaragaye n'ubundi naho ihohoterwa n'ubundi byakorerwaga umuturage mu mwaka washize aho bamutwikaga bamara kumutwika nawe agasa naho aribwa kandi akaribwa n'ubundi n'abakoze n'abamukuriye iryo hohoterwa n'ubundi. Yego, Kawaya, twabonye amakuru mu binyamakuru bitandukanye ndetse no ku mbuga nkoranyambaga avuga ko FARDC yamaze kuzana indege z'intambara zo mu bwoko bwa drone zigomba kwifashishwa mu kugaba ibitero ndetse no mu butasi. Amakuru ufite izi ndege zigiye kwifashishwa mu buhe buryo ku rugamba mu gihe FARDC yanganye nayo mu 23? Bo izo ndege uko icyo zigiye kujya zikora zifite oni niza na CH -4 ni ukuvuga ngo impamvu bazitabaje ni ukuvuga ngo ni indege zaguzwe mu gihugu cy'Ubushinwa zigurwa ari 9 hishyurwa indege eshatu izindi esheshatu ziracyari ntabwo zari zagira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni ukuvuga ngo izo ndege zakorewe operasiyo ku kibuga cy'indege cya Kavumu, ndavuga muri Kivu y'Amajyepfo. Ni ukuvuga ngo kuri ubu ngubu ni uko izo eshatu zose zasesekaye mu mujyi wa Goma
aho biteganyijwe ko zifite ubutumburuke bwo kujya mu kirere ubushobozi 35,000 ndetse n'5,000 nuko ngo izo ndege rero zizajya zisa naho zijya mu kirere M25 n'ubundi iherereyemo kugira ngo zishake amakuru mu buryo budasanzwe nizibona gushaka amakuru nizibona urugamba rusa naho rukomeye bafashe ingabo za Leta Kongo Kinshasa kuba n'ubundi zarekura amabombe mu bice mu n'ubundi iherereyemo kugira ngo zibafashe kureba ko batsinda urugamba rwahangayemo n'umutwe w'inyeshyamba we mu ventilo kugeza magingo rero izo ndege izo drone zarangije kujya mu mujyi wa Goma. Yego, wenda tuvuye ku makuru asa n'ay'urugamba, reka tujye mu makuru y'imibereho myiza, mu makuru wari wampaye nk'uko bisanzwe ugenda unyapudatinga. Wambwiye ko kuri uyu wa gatandatu M23 mu bice bitabereyemo imirwano yifatanyije n'abaturage mu muganda. Ni mu gihe kandi ku rubuga rwa Twitter bwana Lawrence Kanyuka yanditse ati nubwo bwana Kisekedi yakwirakwije amagambo y'inzangano, umuriro n'ibisasu by'ibikorwa remezo M23 irashimangira umwe bw'abaturage, isa n'ibiraro n'imihanda, izo ngabo mbizasenye umuganda rusange kuri wa gatandatu ku itariki ya 11. Kuba M23 yifatanyije n'abaturage mu bice bitekanye byafashwe gute? Abaturage babyakiriye gute kuba bakoranye umuganda n'aba barwanyi ba M23? Urebye umuganda wabereye muri sitade ya Masisi, nuko ngo urebye abaturage babyishimiye cyane kuri ubwo bumwe n'ubundi bakomeye kwenda n'ubundi bekwa n'abana babo, ndavuga M23 n'ubundi, kuko M23 n'ubundi kumoka muri iriya miryango ya birariki n'ubundi byatwitwereye Masisi ndetse na Nyiragongo ndetse na Zarucuro. Kuri ubu ngubu rero bakoze umuganda aho bagiye basana imihanda, ibintu ko bigiye bitandukanye n'ubundi byagiye bigaragara mu mihanda, hagendaga n'ubundi haterwa amabomba adasanzwe aterwa na sikwe 25, dore nuko ngo hari n'abaturage n'ubundi bagiye basenyerwa ibyabo. Kure urebye M23 n'ubundi nuko yafatanyije n'abaturage n'ubundi kuba bakubakirwa, mbese bagendaga baterura amabuye mu buryo budasanzwe, aho bagendaga n'ubundi basa nabo bagenda bubaka amwe ku nkiki z'imihanda n'ubundi yagiye n'ubundi ihura n'ibikorwa bitari byiza n'ubundi byagiye bikorwa na Leta ya Kongo Kinshasa FARDC, mbese wabonaga abaturage n'ubundi bishimiye biriya bikorwa n'ubundi byagaragaye muri abatwe inyeshyamba ya M23. Yego, kugeza magingo aya ibice M23 igenzura, ubona kubishyanye wenda n'imibereho y'abaturage byifashe bite? Urebye kujyanye n'imibereho y'abaturage nuko abaturage n'ubundi babo bayo mu buzima bwiza, kuko murazi neza ko ubwatangazo bacyama nuko ngo yagiraga ngo irebe ko n'ubundi yarengera abaturage bakomeje kwenda n'ubundi bamburwa ibyabo mu masaha y'ijoro ndetse no mu bice bigiye bitandukanye. Urebye mbese abaturage basa naho mu bice n'ubundi M23 n'ubundi yakomeje kwenda n'ubundi igenzura, basa naho babayeho neza kandi mu mudendezo. Yego, kugeza ubu ngubu bikomeje kugenda bigaragara ko urujya n'uruza rwerekeza mu mujyi wa Goma rusa naho rwagiye rukomwa mu nkokora n'imirwano iri kuba. Kugeza kuri ubu ngubu kuri uyu wa gatandatu, ni izihe update zihari ku muturage ushaka kwerekeza mu mujyi wa Goma aturutse mu bice M23 igenzura? Nuko ngo kugeza magingo aya abaturage n'ubundi bakomeje kwenda n'ubundi bahunga imirwano ya M23 ndetse n'ingabo za Leta Kongo Kinshasa, ndavuga muri teritwari ya Masisi, kuko abaturage n'ubundi bakomeje kwenda batangaza ko naho barimo guhungira bisa naho bitari kugenda biborohera. Ndagaruka kuri iriya bariyeri yo mu ibambiro, iriya bariyeri yo mu ibambiro abaturage bari gusa naho bahunga, hakazamo ikintu bita ingengabitekerezo idasanzwe yuko bakubaza aho ukomoka ndetse no kuba no kuba mbese wanyagwa ibyawe. Nukuvuga ngo uyu muraza wamara kuza ufite ibyawe, uri kumwe n'urubyaro ndetse ndavuga uri kumwe n'umuryango wawe, wagira bimwe mu bikorwa n'ubundi ugaragaza byiza bisa naho nyine n'ubundi badatunze bagasa naho babikwambura, bamara kubikwambura waba usa naho ubuze n'ubundi, hakazamo urugomo rudasanzwe ukaba wakubitswa uzira ibyawe n'ubundi usa naho wahunganye. Urebye mbese abenshi bakomeje kugenda n'ubundi bahunga berekeza mu mujyi wa Sake ndetse no mu mujyi wa Goma, n'abandi bagahunga n'ubundi berekeza mu mujyi wa Kicanga, kuko nawe bakomeje kugenda n'ubundi hagenzurwa n'umutwe w'inyeshyamba ya M23.
Yego bikomeje kugenda bigaragara ko leta ya Kinshasa ikomeje kuba yagaragara mu bikorwa byo kuba iri gufatanya n'imitwe yitwaje intwaro ndetse n'ingaruka zatangiye kugenda zigaragara haba wenda hari icyifuzo cyangwa se igitekerezo abaturage baba baratanze by'umwihariko dore ko hari amazi iminsi ari kuba uruzinduko rwa General Christian Chiwewe wenda bakamubwira bati aba baza rendo babangamira abaturage ni muhagarika imikoranire yanyu ni gisirikare nuko ngo tujena afite kiri mwami ikina kumenye kugenda agaragaza we muzinduko nubundi yaramaze mu minsi mu mujyi wa Goma yagendaga babwira ko nubundi bagomba kuba kugerageza nubundi bakaba bakora ibishoboka byose bagatsinda umutwe w'inyeshyamba y'umuventura ibiryo bagafatanya n'abarabacanshi b'abazungu ndetse n'abawazarenda nk'uko bakomeje kwenda nubundi babigaragaza bavuga yuko bishimiye cyane kuba bafatanya n'abatuni n'ingabo z'igihugu kuba barwanya umutwe w'inyeshyamba y'umuventura nuko byakomeje kugenda bigaragara ko nubundi bamwe mu bawazarenda bakomeje kwenda bakora ibikorwa bijyanye n'urugomo ndetse n'iyishwa rubozo nubundi ryagiye rikorerwa nubundi bamwe mu bayobozi ndetse n'abaturage n'ubundi batuye muri teritwari zigiye zitandukanye n'ubundi yego kugeza ubu ngubu ibibazo by'umutekano muke byagiye bigaragara mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru mu bice bigenzurwa na FRDC ndetse na Wazalendo ni mugihe kandi kugeza ubu ngubu ingabo za MONUSCO zamaze gushinga ibirindiro mu mujyi wa Sake nyuma y'uko ingabo za MONUSCO zishinze ibirindiro isake haba hari impinduka zihari ku bijyanye wenda n'umutekano wari umerewe nabi urebye umutekano urasa naho n'ubundi wakajijwe muri uwo mujyi wa Sake kuko ingabo za MONUSCO kuri ubu ngubu ndetse zisa naho zahagurukanye ibifaro bidasanzwe n'ubundi zibivanye muri kiriya kigo cyabo ndavuga kiriya kigo giherereye i Katindo basa naho n'ubundi bajya gukaza umutekano udasanzwe n'ubundi muri uwo mujyi wa Sake kuko hari ni ukuvuga ngo kuri iriya bariyeri ubu ngubu ya Bambiro ndavuga mu mujyi wa Sake n'ubundi mu nkengero zawo nuko n'ubundi kuri ubu ngubu urinzwe n'ibifaro bigeze muri bine ndavuga hariya kuri iriya bariyeri ya Bambiro ndetse n'indi sirikasiyo n'ubundi idasanzwe ikomeje kwenda ikorwa n'ubundi n'ingabo za MONUSCO muri uriya mujyi wa Sake yego kugeza ubu ngubu abaturage babona gute bino bikorwa bya Springbok byatangijwe n'ingabo za MONUSCO bigamije kurinda umujyi wa Goma abaturage n'ubundi uko babibona nuko ngo babibona basebe babibona nkaho mbese ingabo za MONUSCO zisa naho zabuze icyo zikora kugira ngo zirebe ko leta ya Kongo Kinshasa n'ubundi yazongeza andi masezerano kuko byakomeje kwenda bigaragara ko bamwe mu baturage n'ubundi ndavuga abasivile barabakubye bakora imyigaragambyo ndavuga ruca societe civile nuko ngo nibo bakomeje kwenda bavuga yuko badashaka kuba bakorana bya hafi n'ingabo za MONUSCO ariko MONUSCO yegahita itangaza kiriya cyagiye kuba n'ubundi cya Springbok kugira ngo barebe ko n'ubundi bakureka leta ya Kongo Kinshasa ko batiyifitiye urukundo kugira ngo maze nibimira kugenda gutyo barebe ko n'ubundi babongeza andi masezerano gusa ko ngarutse ku ngabo za MONUSCO muzi ko muri gihugu cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo bari basa nabo bamaze imyaka igera muri 20 baraje kuri buriya butaka kugira ngo barebe ko n'ubundi bahashye umutwe imitwe igiye itandukanye n'ubundi bazwi mu mashyamba ya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo kugeza amagenga ya rero ni uko muri iyo myaka 20 urebye ubugizi bwa nabi bwarakomeje urebye niyo mikoro yitwaje intwaro ndavuga FDLR za CODECO za MAEMAE ndetse na za Nyatura nuko iyo mitwe nayo iracyahari nta n'umutwe n'umwe bigeze bigaragaza ko n'ubundi wacitse intege bitewe n'ingabo za MONUSCO kandi n'uwo mutwe w'inyeshyamba y'umuventura n'ubundi bavuga ko n'ubundi biteguye kuba barwanya nuko nabyo bikomeje kugenda bigaragara ko n'ubundi bisa naho n'ubundi babonaniye kuko n'ubundi isa igihe cyose bakomezaga kugenda n'ubundi baburasaho ariko n'amagingo birasa naho n'ubundi uwo mutwe w'inyeshyamba y'umuventura n'ubundi warabananiye nubwo leta ya Kongo Kinshasa n'ubundi ikomeje kwenda ishyigikira yuko bakwifatanya n'ingabo za MONUSCO mu kubahasha iriya mitwe yitwaje intwaro harimo n'umutwe w'inyeshyamba y'umuventura yego kuba ku munsi wo kuwa kane mu mujyi wa Goma haragaragaye igikorwa abenshi dufata ko ari igikorwa cya kinyamaswa cyakorewe umusirikare w'umwofisiye muri FARDC ufite ipeti irya kapiteni ni mu gihe kandi kuri ubu ngubu FARDC yamaze gusohora itangazo ivuga ko iri kwicuza ku byabaye ndetse ko igiye gukora n'iperereza wenda kuba noneho bateye intambwe yo kugaragaza ko ibiri kuba batabishyigikiye ndetse ko binababaje bishobora gutanga icyizere ko ibikorwa by'ihohoterwa rikorerwa abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda byaba bigiye gushyirwa akadomo urebye nibura
byagira icyo bitanga byagira icyo bitanga kuko byakomeje kugenda bigaragara ko ubwo kumeza kugenda n'ubundi hagaragara ibikorwa n'ubundi byicarubuzo ku bacaga n'ubundi bagiye batandukanye ndetse nabo n'umwe uzego z'umutekano gusa kuri ubu ngubu nuko nibura byagira icyo bitanga ndetse nabo byagiye bigaragara nuko ngo bigaragaraho nuko abenshi bakomeje kugenda bifuza yuko n'ubundi bajya bafatirwa ibihano ku buryo budasanzwe nanjye ubwanjye ndifuza ko n'ubundi hajya habaho ibyo bikorwa n'ubundi byo kuba bafatirwa ibihano n'undi bose akaba yagenda arebera kuvuga ni nanjye ninza guhohotera mugenzi wanjye ntabwo naza kuza kunyorohera Diego mu mwanya wa Room Beauty update zigezweho M23 ikomeje kwerekeza ahitwa imushaki kugeza ubu ngubu byaba wenda byashyize igitutu cyangwa se hari icyo byahinduye ku buryo Monisco yakoraga dore ko kuri ubu ngubu mu gihe M23 yabigeze imushaki iramutse ihigaruriye byaba biri kuba bigaragaza ko urugamba ruri kwerekeza isake ku biruhande rwa Monisco haba ari impinduka bakoze mu gucunga umutekano impinduka zihari n'ubundi zakozwe ariko ntabwo zabuze umutwe w'inyishyamba y'amavetero n'ubundi kwigarurira uriya musozi wa mushaki ndetse no kuba wafatira n'ubundi kuba wagira mu mujyi wa Goma kugeza ubu ngubu bageze ahagana he kugeza amagingo y'umutwe w'inyishyamba y'amavetero n'ubundi uri ku musozi witwa Karenga yego uduhaye ishusho yawo uwo musozi wenda bagezeho usobanuye iki kuri uru rugamba bari guhanganamo na FARDC icyo bisobanuye hari akarenga bageze ni ukuvuga ngo barabura igihe gito n'ubundi ngo babageze n'ubundi imatanda ni ukuvuga ngo imatanda niba bamaze kuva imatanda bahita n'ubundi begera bariyeri ya bambiro yego kugeza ubu ngubu twabonye ko FARDC yamaze kuzana za drone za gisirikare ziri kwifashishwa mu butasi ibi ntibishobora kuba byarangira bikomye mu nkokora ite gukuba M23 rikomeje kugenda yerekeza mu bindi bice uravuze ngomba neza bitewe n'ikibazo cy'amarezo kuri uyu wa gatandatu ndetse no kuva ku mugoroba w'ejo ku wa gatanu nibwo ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bitandukanye byatangiye gutangazwa FARDC yamaze kuzana za drone zirazijya zifashishwa mu butasi kugeza ubu ngubu izi drone ntizishobora kuba wenda zakoma mu nkokora umuvuduko w'M23 yari ifite mu bijyanye n'uko bivugwa ko zirajya zirekura ibisasu no kuvuga urebye M23 nayo iriteguye cyane kuko M23 nayo kugeza amagingo ya ifite nabyita nk'igifaro ifite igifaro kidakoreshwa n'umuntu gikoreshwa n'ikura gikoreshwa ku mansensa no kwango igihe cyumvise umururumo w'indege hejuru mu kirere kirasa impande zose bakavuga ko n'ubundi nabo biteguye n'ubundi kuba bakora ibishoboka byose bagahangana n'ubwo butasi budasanzwe bw'ingabo za Leta ya Congo Kinshasa FARDC yego kugeza ubu ngubu kubirebana n'abaturage bahunze imirwano bimeze bite abari guhunga kuri uyu wa gatandatu imasisi bari kwerekeza he kugeza amagenga yawe guhunga n'ubundi bava muri teritwari ya Masisi abenshi bakomeje kugenda berekeza mu mujyi wa Kicanga akomeje kugenda n'ubundi hagenzurwa n'umutwe w'inyeshyamba M23 abandi bagahungira n'ubundi mu mujyi wa Sake ndetse no mu mujyi wa Goma kuko byatangajwe bavuga ko umujyi wa Goma n'ubundi utazigira uberamo imirwano ahubwo intambara n'ubundi izakomeza kugenda n'ubundi ibera mu bice n'ubundi biwukikije bavuga ko n'ubundi umujyi wa Goma badashika kuzawinjiramo basa n'aho barwanye kugira ngo uberemo intambara kuko utuyemo n'abaturage benshi cyane yego kawaya reka dusoreza ngango ushimire cyane ubwo ukomeze dutegurire n'andi makuru ugenda uduha update nk'uko bisanzwe murakoze cyane